Tumuhe amashyi. Computer mwayibonye ko n'amazina yari abage n'ibikoresho by'ishuri. Oya, ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa. Biranaremereye. Reka dushyire certificat imbere, umubyeyi arabisabye. Kuko njyewe nyifashe. N'ababyeyi nibaza. Ababyeyi n'abasaza be. Family. Okay. Murakoze. Abandi bakiri kumwe. Agafoto k'umuyobozi w'ishuri. Okay, umuyobozi w'ishuri ni Bigaga ku kihe kigo? Niga kuri Institut Sainte Famille ya Masheke. Uyu munsi wavuye ko wabaye uwa mbere, ugiye kwishima cyane? Ndishimye cyane kuba nanjye narabashije kugira amanota meza, nkaba narabaye uwa mbere ku rwego rw'igihugu. Murakoze. Ushyitse mu byishimo byawe nta bindi. Nishimye cyane, ntabwo nabona uko nabivuga. Utekereza rero uko wabivuga. Leontine, wari watekereza ko ushobora kuba uwa mbere mu gihugu? Narabitekerezaga ariko ntabwo nari ndi sure 100%, narabitekerezaga gusa. Ubu rero amarangamutima yawe ni ayahe nyuma yo guhura n'abayobozi bakaguha n'ibihembo byawe nk'umunyeshuri wahize abandi mu bizamini bisoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye? Ndumva nishimye cyane kandi byampaye na motivation ko n'ibirenzeho nabikora, ku buryo nakomeza gukora cyane nkazagera no ku birenze ibi ngibi. Ntabwo yakiye ingamba zihe nyine kugira ngo umwanya uzana ugumeho kandi igihe kinini? Bampaye ikigo cya Rwanda Coding Academy, nkaba mfite ingamba zo gukora cyane, nkakomeza gukurikiza inama z'abazaba bari kunyigisha, abayobozi n'abandi bazaba bandi hafi, abavandimwe n'inshuti, nkakomeza no gusenga cyane. Ibanga ryose ryabereye? Ni ugusenga, Imana ikagufasha. Ubwo gusenga ukajya ku muntu akabambara? No gukora, ugasenga ukanakora. N'ikintu nakoraga nyine. Ni ugukora cyane, ugakora buri kintu cyose igihe, buri kintu cyose ukagikora mu gihe cyacyo. Leonti, wumva ushaka kuba iki? Mba nshaka kuzaba nk'umuporogaramu. Wa computer. Ni ukuvuga ngo ishuri baguhaye bijyanye n'inzozi zawe? Yego. Wakoze. Murakoze. Ko mutamuha amashyi? Computer mwayibonye ko n'amazina yari abage n'ibikoresho by'ishuri. Oya, ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa. Biranaremereye. Reka dushyire certificat imbere, umubyeyi arabisabye. Kuko njyewe nyifashe. Okay. N'ababyeyi nibaza. Ababyeyi n'abasaza be. Family. Okay. Murakoze. Abandi bakiri kumwe. Agafoto k'umuyobozi w'ishuri. Okay, umuyobozi w'ishuri ni Ababyeyi mujye. No kudavuga ko twagize ibyishimo byinshi mu muryango, kuko umwana yaduhejeje ishema, akaba aje mu wa mbere, ndetse ari uwa mbere mu rwego rw'igihugu. Bwakiriye perezida? Nk'umubyeyi. Umubyeyi. Nakubisura nabyakiriye neza nishimye. Nk'ababyeyi mwamufashije iki muri uru rugendo? Nk'uko yabivuze, uriya mwana ni umwana wibwiriza, ntabwo ahatirizwa ngo iga, arabyibwiriza. Ntabwo ata igihe, igihe icyo ari cyo cyose afite umwanya aba ari mu ikaye, ari mu gitabo, yagira n'ikimunanira akabaza ubishoboye, yaba umubyeyi, yaba abavandimwe, baba inshuti. Wakoze. Kwakira byishimo. Nejejwe nuko twabonaga afite umuhate, noneho tukabona ko nyine koko agize umusaruro mwiza, tubona ko atari ubusa. Twarishimiye, dushimira Imana yamufashijemo, dushimira n'ikigo. Nibyo navuze ko nahise mpamagara ku kigo turishima, kuko nabonaga babitayeho. Ntabwo mbese twanejejwe nuko tutaruhiye ubusa nyine, ari we ari twe, dukora twese tukabona nyine umusaruro mwiza, byaratunejeje cyane. Uyu munsi rero inzozi zibaye impamo, wabonanye n'abayobozi bamuhaye n'ibihembo nk'umunyeshuri wahize abandi. Uyu mwanya wo mwakira gute muri rusange? Turushijeho kunezerwa, kuko urabona ko kantu kari kagirwa kuba hari hamwe n'abandi akaba ibihembo gutya duteranye hano hose pe. Yari hano none bwa mbere nageze. Kwiga gusa, turashaka ko nyine akomeza kudevelopinga muri aspect zose, yaba ari ukwiga, kubana n'abandi, spiritualité, byose nyine muri rusange, agakomeza kuba umuntu nyine uri umuntu wuzuye. Yego, turamwishimiye rwose nyine, turahari. Yego. Very good. Urimo kumva umeze ute? Kumva abasaza bawe bavuga ibintu byiza byose.